Nous sommes aujourd'hui le 15 octobre 2020. Définitivement et déterminément, ici à Kalunguta, les hauts commandements, Union des patriotes pour la libération du Congo, IPC en sigle, envoie son premier convoi pour la défense, aux batailles et à la conquête à Rutshuru contre les M23. Voilà maintenant le premier convoi, la première vague, mais il y aura d'autres vagues après ça. Si du moins il y aura de résistance pour ces terroristes M23 RDF. Ils partent à Rutshuru pour défendre la population et l'intégrité territoriale jusqu'à Kiwanja, Bunagana, partout où se trouve ce rebelle. Ainsi, demandons à toute la population en contrôle du PLC pour ces agglomérations de rester au calme. Les éléments restent dans des places, des places où se trouve l'IPLC, partout où se trouve l'IPLC, il y a toujours deux éléments. Et avec cette petite vague pour la première, il y aurait toujours des vagues pour des renforts. Nous demanderons maintenant la patrie, l'amour et la défense pour tout un chacun et la contribution pour tout un chacun afin que nous réussissions. Et nous sommes très conscients, très rassurés que nous vaincrons la mort ou la patrie. La patrie ou la mort. Nous vous remercions. Tunasema kwamba leo ni tarehe reka rero mbe gatoya mpagarikiye aho muri kubyumva. Aya ni amakuru batangaga ejo ku cyumweru bavuga ko Masisi barangije kuyibohoza yose, ko ahubwo bagiye noneho gukurikizaho Rutshuru, bakajya aho hose avuze kugera ku mupaka wa Bunagana, ndetse bakajya no mu bice bindi biri muri byose bariya baroberi baba baragiyemo kugeza barangije kubohora igihugu cyabo. Aravuga ati ni urupfu cyangwa ni igihugu cyacu, ni igihugu cyacu cyangwa se urupfu. Akasaba rero n'abaturage gukomeza kubashyigikira. Reka mbareke mwumve kuko yabivuze no mu ndimi ebyiri muri gato gasigaye abwira n'abumva Igiswahili. Ndumva ko hari n'abadukurikiye natwe bashobora kuba bacyumva kugira ngo bamenye neza ibyo hano biri kuvuga. 15 Oktoba mwaka wa 2023 ni hapa Kalunguta. Wakuu viongozi wa IPLC pa Kalunguta wanatuma vage ya kwanza, majeshi wao wa kwanza kuenda Rutshuru, kuenda kupigana na M23 ambaye anaungana na jeshi ya Rwanda, ambao ni vage ya kwanza. Zingine zitakuja nyuma ningi, ijapokuwa nguvu ya adui hadi atashindwa. Tunaambia population, wakaji wote mahali kote IPLC inadhibiti, kwamba wasiogope. IPLC ikingali inachunga mahali pake pote pale inachunga. Hawa wanaenda ni wa kwanza, wengine watakwenda. Lazima tukomboe nchi yetu. Tunaomba kwa kila mtu ambaye iko Kongomani
kutusapoti na kutupa shauri. Tunasema ama upendo wa nchi ama kifo. Tunawashukuru. ushobora kwigira hejuru gatoya kugira ngo tukurebe. Reka mbere yuko dukomeza tubanze ninjize umusesenguzi wacu kugira ngo dufatanye, turi buze gufatanya muri ibi biganiro. Bwana Rutihunza, komera, ishyira hejuru cyane, ifoto yawe irimo kugaragara. Umutumirwa wacu rero agitunganya ibyuma bye kugira ngo ageremo neza, ngira ngo ndashaka ko murebe noneho ikiri bukurikireho kuri aba bazarendo. Ni amamodoka, murahita mubona imodoka iba murahita mubona imodoka zibatwaye, imodoka zirimo zibatwara zibajyana bagiye muri teritwari ya Rukiri, nyine kudereja kuvanamo M23 Burundi. Rero ni abo murabona abaturage barabashungiye hariya, muri kubona ikamyo, iriya ni amakamyo yapakiye nyuma, abapakiye abajyanye ku rugamba. Buriya ngo iyi ni yerekanywe imwe gusa, ariko muri make umuntu uribona yambwiye ko ahubwo bagenda amanywa nijoro, nk'ibikoresho babijyana mu ijoro ku buryo ntawe ujya bikubita amaso. Aha ni ahantu nyine mubona ko abaturage uburyo bashyigikiye bashyigikiye Wazalendo, baragenda ku muhanda, bagenda bishimye bafite morale, kandi birumvikana koko ni abapatriyote koko bakunda igihugu cyabo. Reka rero noneho tugarukeho. Yes, aho noneho uraboneka, ariko wigiye hejuru gatoya byarushaho. Sinzi niba unyumva. Uranyumva Bwana Rutihunza? Uranyumva? Reka mu gihe gitunganye ubwo. Okay, aho ni aho byibuze. Okay, aho rwose ntuva aho rwose, uri kunyumva?
washyize muri mute, reba ko wafunze mikoro yawe, ntabwo nkumva. Okay, Bwana Theobald uranyumva? Uranyumva Bwana Theobald? Washyiraho wakora kuri mute yawe, wakura kuri mute. Okay, Bwana Theobald Rutihunza aracyatunganya ibyuma bye. Ntabwo nkumva, ntabwo unyumva. Okay, nta nubwo uratangira kuvuga. Reka banza atunganye ibyuma bye n'amafoto nako agaragare, noneho dukomeze. Numara, ndabona sinzi niba ari network yawe itarimo kuza neza. Good. Rero nari nkibereka amashusho yerekana uburyo intambara yo muri Congo Kinshasa hariya mu burasirazuba imeze, uburyo ihagaze, mbese ku buryo abantu bari kubona barimo kujya ku rugamba uko biteye hano, ariko ndetse M23 ikaba nayo ishobora kuba isa nkaho nayo yahiye ubwoba cyane, yahiye ubwoba. Nibyo nshaka kubereka ubu mu kanya, uburyo umuvugizi wayo nyine mu kavideo gatoya yakoze, yabona mbese asa nkaho nawe ashobora kuba atinya ko bashobora kumufata. Reka mbashyirireho kavideo gatoya. Noneho uranyumva? Ndi kukureba ariko ntabwo uri kuvuga. Okay, ushobora kwigira hejuru gatoya, wubike kamera yawe kugira ngo ikurebe neza. Abantu baturindiriye rwose. Rero hano mu gihe umusesenguzi uradufasha kumva ibi agitunganya ibyuma bye, reka nanone mbahe iyi video y'agace gato cyane. Umuvugizi wa gisirikare wa M23 Wiringoma, uburyo yagaragara nk'uwahiye ubwoba, arimo avuga ko ngo bagiye no kuvamo, mbese ameze nk'uwisazi byafashe. Ntabwo ari kwa kuvuga kwabo bihenura bari basanganywe, ahubwo ni icyoba mbese kiramugaragaho. Reka mbahe masangize mwumve ibyo arimo avuga. Vous confirmez vraiment que vous allez vous retirer des Bunagana? Merci beaucoup, merci. On n'a pas tellement le temps, j'y réponds directement, puisque le général, ce qu'il a dit, nous les M23, nous avons cette volonté, vraiment, nous avons démontré la volonté. Mais le problème se trouve au niveau du gouvernement congolais. Il a dit ça. À tout moment, ils sont en train de braver le cessez-le-feu. Mais nous respectons scrupuleusement le cessez-le-feu. Nous souhaitons le bienvenu. Mais que la population doit faire une chose. À tout moment, lorsque nous laissons les entités aux mains de l'Est African Community Regional Forces, qu'est-ce qu'il y a? Alors, la position gouvernementale, donc le FARDC, le FDLR, les Nettoyers, profitent encore dans les fonds milliers pour venir nous attaquer. C'est même la population. Tu es même nos mamans et nos sœurs. C'est là où il y a les problèmes. Mais aujourd'hui, nous sommes attendus avec si le FARDC arrive dans cette identité, ça constitue directement une violation. Une violation, nous allons réagir.
muramwumvise noneho aha aravuga ati mbese ko bagiye bo ubwabo kuva ku bushake bwabo muri Bunagana ariho hanasigaye ariko muri make ntabwo biboroheye. Bwana Rutihunza mwiriwe mukomereye bwana Fabian we gira amahoro y'Imana nari nakubuze rwose ariko abajene mugira byinshi wasanga wari warwaye rendiyoze roka ahubwo ni wowe wangerereje nari navuyemo nakubuze. Pole none rero karibu rwose. Reka duhere kuri iyi ngingo usanze ndimo kuvuganaho n'abadukurikiye. Iyi ngingo irebana na M23 yabuze amahwemo, yabuze aho irigitira, ko abazarendo bayirukankanye cyane, ariko n'amakuru menshi mfite akaba ari uko bafite ibibazo byinshi cyane. Ntabwo tuzi nimba uwabahaga ibikoresho yabihagaritse, ntabwo tuzi nimba wenda ari amayeri yabashiranye cyangwa ibibazo bindi bagize, siho tudashinzwe no kubimenya, ahubwo twabifuriza kurambika intwaro hasi bagakora ibyo bumvikanye na leta yabo no mu muryango wa EAC mu masezerano ya Rwanda na Nairobi, kugira ngo barokoke ari benshi hatavaho hagira abakomeza kwicwa uruhongohongo. Winjiyemo namaze kwerekana video y'abazarendo bamaze kubohoza amasisi bapakiye bagiye Rucuru na Bunagana, kuko ubu ngubu intambara ejo niho zo kubohoza Bunagana nako zo kubohoza amasisi yose niho bazirangije. Rero ejo ubwo nanone bahita bapakira abandi barwanyi berekeye muri Rucuru, bavuga ko feri ya mbere ari ku mupaka wa Bunagana n'ahandi hose, ku buryo bazahakikisha ko nta mwanzi ukiri ku butaka bwabo. Ariko kandi nanone amakuru tuvana hariya muri Kongo baratubwira yuko ngo babuze ravitayoma banza nta ibikoresho bitabageraho n'ibyo kurya bitabageraho. Ubwo rero mbere yuko dukomereza mu ngingo ya kabiri, reka duhere kuri iyo y'umutekano bwana Rutihunza. Ko ndabona ikindi nuko impunzi makuru dufite nyesha ijwi rya Amerika nuko ngo impunzi nyinshi cyane zirimo kwimena mu Rwanda hariya mu bice bya Gisenyi, ku buryo ahubwo umuntu ashobora kwibaza ese baragenda n'abo barwanyi ba M23 baragendamo, ese abazarendo barabakurikirayo, ese aho ntabwo u Rwanda rushobora kuba rugiye kumera nka Zaire yo muri 1994 yimukiyemwo abaturage n'abasirikare, nyuma bikaza gukomeza kugeza aho ubu ngubu bigeze. Bwana Rutihunza, banza usuhuza abadukurikiye noneho ukomeze unababwira icyo utekereza kuri uru rugamba rwo muri Kongo. Ndagira ngo nongere nshimire abafashe umwanya wo kuza kwifatanya natwe muri ibi biganiro. Nagira ngo kandi mbifurize ko tugira ibiganiro byiza bigira akamaro, cyane cyane ku birebana n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kuko nibwo cyane cyane njyewe nshaje mparanira, kandi ndashaka ko nazapfa nabuharanira kugira ngo nzagende bwamaze gusakara hose bwubahirizwa. Murakoze rero ku byerekeranye n'ibyo mwavugaga byerekeranye n'iriya ntambara iri kubera mu majyaruguru nako mu burasirazuba bwa Kongo. Kuva kera twatangiye tuvuga ko iriya ntambara atari ngombwa kandi twifuza ko amahoro yagaruka vuba. Icyagarura amahoro vuba rero cyose nicyo cyane cyane gishishikaje, kandi abantu bakareka kumeza kwigiza nkana, cyane cyane kuko impande zose ziratakariza. Ari abo bavuga impunzi, ari abo bavuga bahunguka,
cyangwa se abirukankagwaho kera ubu bakaba aribo birukwaho. Ibyo ni ibintu nyine twakomeje kwamagana. Iyo gatebe gatoke nta nubwo ari nziza. Turifuza nyine ko abantu bose bashyira mu gaciro, intambara ikarangira, abaturage bakabona amahoro. Aho bigeze rero ahangaha njye mbona kwishima ari birihuta, cyane cyane ko ifirimbi ya nyuma itaravuga nyine yo kurangiza intambara ngo tumenye n'uko irangiye, kandi tukaba twumva ko hari abakivuga ko bakiri muri seserofe, guhagarika intwaro. Niba rero abasirikari ba Kongo bakiri muri seserofe, akaba ari bareba ba Wazalendo bari gukomeza kwirwanaho, barwana ku butaka bwabo, barwana ku misozi yabo, ni ukuvuga ko intambara n'ubundi gihari, kuko ntituzi decision y'abasirikari, ntituzi igihe bari abasirikari ba EAC bahari bazavira. Ibyo byose ni ibintu umuntu yakomeza gutega amaso nyine kugeza igihe ifirimbi ya nyuma yo kurangiza intambara izaba irangiye, maze abaturage bakajya mu munezero. Ntawabura ariko gushimira abaturage bahagarara bakirwanaho iyo barengana. Ni nabyo dukomeza kuvuga, abo babarenganya, abo baza kubatwarira ubutaka, babatwarira abagore, babatwarira abakobwa, mbese babagira nabi ku buryo bwose, nibakomeze birwaneho, ariko bamenye ko hari n'amategeko agenga intambara, kuko ari Abazalendo biroshye mu rugamba. Akenshi ntawamenya niba ari Abazalendo bakurikiza amategeko y'intambara mu kwirwanaho, kuko kwirwanaho nabyo bigira amategeko bigomba gukurikiza, cyane mu kutica urubozo, cyane mu kudakoresha imbaraga zirenze umurengera, cyane bya bindi bita ngo kwica urushishi urwicisha inyundo. Byose ni ibintu amategeko y'intambara arwanya. Nkaba rero icyo nifuriza Kongo ni uko yagarura amahoro, kandi ikarengera ubusugire bwayo bwose, kimwe n'uko u Rwanda twifuza ko ubusugire bwarwo bukomeza kuba intabogero. Murakoze. Nimwe mukoze, nibyo rwose ubivuze neza nk'umuntu uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ni uko ibyo ari byo byose mu intambara irica, intambara abayigiyemo abayigwamo, hari abayigwamo bariya turi kubona baba barimo bayirwana, kuko iyo abantu bari gutsindwa cyane kandi bigaragara ko aribo baba bicwamo, bakorwamo cyane. Amakuru atugeraho rero nk'uko wari uri kubivuga, nyine aravuga ko ubu bariya Wazalendo, mbese ireba muri make wasanga ni imitwe ya gisirikare ya bamwe bita abamayimayi bahozeho nyine kera, batangiye kujya birwanaho nyuma y'aho Kongo itangiriye kugabwaho ibitero, noneho batangira kugenda bashinga imitwe yabo. Niyo rero yihuje, noneho iravuga iti burya umwanzi n'umwe dufite. Ariko cyane umuntu w'Imasisi uyu munsi ntabwo rwose uwo twavuganye we yigeze ananyemerera ko amajwi ye ngo tuyashyiramo, kuko ngo ari umunyapolitiki urimo wiyamamaza ushaka no kuzatorwa.
ati sinzi abazantora bari bo, reka mbiguhe uze kubimvugira, ntunamvuge izina. Ambwira ati bariya uko bahinduye izina ni Wazalendo, bise Union du peuple congolais, Union du peuple pour la défense du Congo. Bakaba rero mu by'ukuri uri kubona uburyo bari kurwana, ntabwo bari kurwana nka baba Robert basanzwe, kuko bafite ibikoresho bikomeye cyane bihagije, nta n'uri kubona uko bibageraho. Muri video maze kwerekana bariho bavuga uburyo bagiye, urabona ni abasore bameze neza, umukomanda wabo aravuga adategwa, urabona bafite imbaraga nyinshi cyane, bambaye imyenda ya gisirikare, hariho n'abambaye n'iya gisivile, ku buryo bigoye kugira ngo uzamenye umusirikare urimo n'utari umusirikare. Ariko ibyo ari byo byose bafite ibikoresho bikomeye bihambaye. Ndagira ngo mbanze mwereke nanone akavideo gato cyane aho bavuga, aho ijwi rya Amerika ryakoze reportage bavuga abakomanda babo berekana uburyo bari ku rugamba kandi biteguye iyo ntambara kuyirwana, uburyo biteguye kurwana iyi ntambara, haba n'ikibibatera n'uko bameze. Reka twumve. Ils ont convié les journalistes sur le terrain, dans l'une de leurs bases, dans le territoire de Massissi. Ils exhibent des armes qu'ils disent avoir prises à l'ennemi, le M23. Ces hommes, vêtus en civil ou en uniforme, appartiennent au groupe d'autodéfense surnommé Wazalendo dans le Nord Kivu, des combattants issus des APCLS, l'un des nombreux groupes armés, locaux et historiques de l'Est de la RDC, qui ont pris les armes début octobre contre le M23. Aujourd'hui, nous avons libéré, comme vous l'avez dit, tout le territoire de Massissi et nous sommes déjà à profondeur parce que nous sommes déjà à Bouiza. Là, c'est déjà le territoire de Rutshuru. Nous allons avancer jusqu'à la limite de la RDC. L'une des motivations de ces hommes, disent-ils, les élections générales de fin décembre. Dans les territoires de Massissi, de Rutshuru et de Nyiragongo, l'enrôlement des électeurs n'a pas eu lieu à cause de l'insécurité. C'est impératif. La population de ces trois territoires doit participer aux élections comme tous les autres territoires de la République démocratique du Congo. Nous allons nous battre pour chasser l'ennemi et nous allons participer aux élections. Que les autorités nous écoutent, nous voulons aussi participer aux élections pour nous rassurer que nous faisons partie du tout Congo. Les Wazalendo disent avoir affronté le M23 jusqu'à lundi pour l'emporter mardi, ici, dans le territoire de Massissi. Cette route, qui relie la ville de Kichanga à Goma, la capitale du Nord Kivu, 100 km plus loin, est de nouveau largement empruntée par des poids lourds. Un retour à la normale. Je viens de Nyanzale et je suis passé par Mweso, Kichanga, Burungu, Kabalakasha. Je n'ai eu aucun problème sur la route. Personne ne m'a embêté. Le M23 nous menaçait et exigeait qu'on paye une taxe de $320, mais tout ça aujourd'hui c'est fini. Par conséquent, le marché de la ville de Saké, à une trentaine de kilomètres de Goma, a pu mardi être approvisionné en produits frais. Un soulagement pour ses habitants. La nourriture provient du village de Bachali. Elle va ravitailler la ville de Saké et la ville de Goma. Malheureusement, avant, lorsqu'il y a des problèmes, la route était bloquée. Mais aujourd'hui, la nourriture arrive et les véhicules commencent à passer sans aucune difficulté. Ces combats dans le territoire de Massissi ont encore dégradé la situation humanitaire. Selon l'ONU, au moins 20 civils ont été tués et plus de 30 autres blessés depuis le 1er octobre dans la région. Et près de 85 000 personnes ont fui leur village, s'ajoutant aux milliers de déplacés que compte déjà le Nord Kivu. Urabimvise uranabiboneye rero uburyo wari uri kubivuga uri gushima rwose uti abantu babujijwe uburenganzira bwabo baba bagomba kubuharanira bakabugeraho. Uri kubona iyi nama radiyo n'amateleviziyo mpuzamahanga za TV5 Monde, za Radio France Internationale, za France 25-24, za Voix de l'Amérique, ubu ngubu niho zerekeje amaso kandi mbere ubundi ntabwo bavugwaga.
ntabwo Kongo yavugaga, ahubwo bavugaga barataga ubutwari bw'abariya barwanyi ba M23 ku buryo bumvaga bavuga cyane ko bakomeye, ndetse mwibuke ko n'umunyamabanga mukuru wa ONU Guterres, Antonio Guterres, yavuze ko ngo bariya barwanyi bafite ibikoresho bikomeye cyane, ni bien organisé, ni abasirikare bakomeye, mbese ashaka gutera ubwoba leta ya Kongo kugira ngo ivugane nabo bajye muri bya bindi by'imishyikirano bazabashyire mu butegetsi. Urenye amasoko yatangiye gukora muri Masisi, bafunguye imihanda yari ijya Goma, abantu ubonye ibiryo, abantu bongeye basubiye guhaha. Murabona ko no mu burenganzira bari barimwe abaturage ba hariya harimo n'ibyo kurya. Umuntu yakumva ko bariya abantu bafunze imihanda, babuzaga umutekano abaturage, bababuzaga ubwisanzure bwana Rutihunza. Bariya rero nk'uko bivuze barimo bararwanira uburenganzira bwabo, ndetse urabona ko n'amahanga yatangiye gusa nk'aho abashima, kuko iyo biriya binyamakuru mpuzamahanga byatangiye kukuvugaho burya uba wakomeye. Ese ko wari uvuze ko wenda icyo usaba ari uko wakubahirizwa ibyo mu ntambara, uburenganzira bw'umuntu, amategeko yo mu ntambara, hariya hantu urabona ko bariya bazarendo basa nkaho bafite ini coordination. Hari ikindi bashobora gukora usibye kurwana, kandi umaze no kubumva uriya muvugizi wabo avuga yuko bo bafite n'ubundi burenganzira bwo kuzatora nk'abandi baturage mu kwezi kwa 12 k'uyu mwaka. Wagira icyo tubwira bwana Rutihunza? Washyize kuri mute. Uri kuri mute, kandi ubanza njye ntashobora kugukuraho. Noneho uranasohotse neza. Bwana Rutihunza, kamwandikire unmute, kura kuri mute noneho ugaruke. Uracyari kuri mute. ko nakubona. Noneho ndakumva, nturi umbona? Aho noneho uri sawa. Aha, ntuvaho, nongere kuvaho rwose. Ntabwo n'ubundi bikona. Aho rwose uramutse ugumye aho, ukahatinda ukahanangirira, nizere ko nta bazarendo bahagusanga. Uri kunyumva? Ndakumva neza cyane none. N'ifoto ndetse ni byiza cyane, ni clear. Niho turi kumbona? Turakubona rwose, turanakumva. Ubundi ari icyo bavuga mu Kinyarwanda ngo ukize baraza. Urumva abo ngabo babonye abashyitsi, kubera nyine ko bakubuye inzira, bafite aho babacisha. Ubwo rero abo banyamakuru nabo bagushije mu iryo ry'umunyarwanda ry'abasokuru bacu, ko ukize baza. Abazarendo bakize, batangiye nyine gucya kubera ko batakirukanka cyane, birukwaho. Ku byerekeranye rero n'intwaro, abaturage bahagurutse, aho babonye abaturage bahagurutse hose, bagiye babona intwaro ku buryo buboroheye, nk'uko nabo babyivugira, bazikura
inyinshi bazikura ko barwana kuko urumva niba mu barwana harimo abakomeretse cyangwa bagatakaza ubuzima, ibikoresho bari bafite barabigarura. Ariko n'abatsindwaga kera si ukuvuga ko ari ikibazo cy'intwaro bagize, ahubwo ni uko bazigurishaga batazi akamaro kazo, bakazigurisha cyangwa bakazishyira abo barwana. Ibyo rero nicyo kintu cyazonze Kongo, kutagira abantu yizera babaha ibikoresho bakajya kubigurisha, ibindi bakabita, hanyuma nyine imirwano ikabananira cyangwa babishyiriye umwanzi. Bariya rero ikintu bumvise kirwanira, bumvise ko igihugu cyabo kigomba gusubirana ubusugire bwacyo. Nibakomeza rero kubikora kuriya, nibyo twavuga ko igihugu kizongera kigasubirana, Kongo igatekana. Ariko nibiya kujya kongera gufungura ibyo bikoresho, nibiha kubifata nabi, bazasubirayo iyo bari bari. N'ubundi ibyo twizera nuko bakomeza urugamba, bakasubiza ubutaka bwabo bwose, ababateye nabo bagasubira iwabo nta yandi mananiza. Uretse ko kivuga ko ngo imipaka bongere bayisubireho, kuko ari abanyekongo, hari igipande bavuga ko ari icyabo, ari n'abanyarwanda. Yasubiye kuri mute, wasubiye kuri mute. Bakomeza kugira revendication territoriale, mu gihe umuryango w'ubumwe bwa Afurika kuva ugishingwa waciye iteka ko ibihugu biguma mu mipaka byarazwe n'abakoloni. Simbona impamvu rero y'iki gihe cyo gushegera kuba banini, kandi uko ibihugu byose bimeze bifite binganya ijwi rikomeye mu rwego mpuzamahanga. Igihugu kinini cyangwa gito byose bifite ijwi ringana muri Nations Unies. Nta mpamvu rero zo kuvuga ngo ni bito ni binini, ahubwo nibihana amahoro, bihahirane, ariko nta wongeye gutera undi apfa nawe umupaka arenze ku mategeko mpuzamahanga. Nibyo nagerageza kuvuga ku iyo ngingo warumbajije, nibyo bisobanuro mbona kandi nibyo bikwiye. Abantu ntibicare mu mipaka y'iwabo, uko amasezerano yavuzwe, uko byumvikanyweho n'amategeko mpuzamahanga, ibihugu byose byasabwe kubahiriza. Nibyo urakoze, urabisobanuye na neza. Ahubwo uranavuze uti nibakomere ku busugire bw'igihugu cyabo, ntibazongere gutera inyoni igihugu cyabo, ibikoresho bafite ngo babigurishe, ruriya rukundo rw'igihugu bafite ubu ngo bongere barurekure. Ahubwo nkurikije ibyo uvuze, usanga buriya icyabibateraga wenda no mu gihe cyashize, burya zitukwamo nkuru bwana Rutihunza. Umuntu anavuze yuko burya hari igihe kinini, imyaka myinshi Kongo yaba yaramaze itagira umugaba, umuyobozi nawe ukundisha abaturage igihugu cye.
kuko aho nyuma y'aho Felix Tshisekedi abakuriye inzira ku murima akavuga ati ntabwo igihugu ngisubiza mu bintu cyahozemo ngo buri gihugu ukoze umutwe wa gisirikare, igihugu cyo hakurya kireme umutwe wa gisirikare cy'abasirikare babo baze tubashyire mu ngabo zacu, abandi tubashyire mu mirimo ya leta. Ibyo rwose ndemeranya nawe rero niko yavuze, ariko aho abaturage babyumviye iryo jambo aravuga ati pas de négociation, nta mishyikirano nzigera ngirana namwe, nibwo abaturage babisamiye nyine hejuru baravuga bati worosoye uwabyukaga, ku buryo niho hahise havuka nyine iriya mutwe witwa Wazalendo, niho amagurupe menshi ahubwo usa nkaho na ziriya ngabo z'amahanga n'abariya binyamakuru by'amahanga ariyo byavugaga ko ngo Kongo yamunzwe yashize, ngo hari imitwe myinshi cyane ngo 100 irenga, ubu ntabwo icyumvikana. Bashyize hamwe abanyekongo bashyize hamwe ku buryo noneho baravuga bati reka dukunde igihugu cyacu, ariko kandi byose nkaba numva bashobora kuba babikesha uyu muperezida bafite usa nkaho yababumbiye hamwe, wenda kuko wibanda no ku by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'uburenganzira bw'abanyagihugu bwana Rutihunza, baba babufite bwo kugira ubutegetsi cyangwa se ubuyobozi bubahuza bukabashyira hamwe. Noneho nimba hari umwanzi ukaba ari umwanzi umwe wa bose, niba hari n'umukunzi akaba umukunzi wa bose. Icyo cyo hari icyo wakivugaho? Ibyerekeranye n'umuyobozi wa Kongo uriho ubu cyangwa se n'abo yasimbuye, ibyo hari ibyo bavuga byiza, hari n'ibyo bavuga bibi, kuko ntawakora neza gusa ngo ntagire n'amakosa yamurangwaho. Abo rero bakoze nabi cyangwa se bagize intege nke, hari ubwo byaturuka ku bushake bitabaturukaho, bituruka ku miterere nanone y'igihugu, kuko Kongo babamo byose usanga harimo uruhare rw'abanyekongo. Ugasanga rero kugira ngo ubyitirire umuntu umwe bidakunze. Iyo rero wavuga uti perezida, duhereye kuri perezida Mobutu uzi ko yakoresheje uko ashoboye kugira ngo kiriya gihugu kigumane ubumwe bwacyo, ariko n'icyo ntabwo cyahoze n'ubundi bashaka kugicamo. ngira ngo intambara zavuze muri sesiyo Katangezi ni imwe mu abitwa bacombe baharaniraga bavuga ko Kongo ikwiye gucibwamo ibice, ariko nanone bakavuga ko harimo akabigo k'abanyamahanga kavugaga ko Kongo yacikamo kabiri kugira ngo wibonere ubukungu bwo muri Katanga. Bakomeza kurwana, haza inyeshyamba zira ubona ubu ngubu, nubwo hari izashaje ariko na mbere Kongo yarazigize cyane. Ku bw'abo ahangaha rero uzi ko intambara iri muri Kongo ubu ifite isoko mu Rwanda, cyane cyane iturutse kuri jenoside yakozwe mu Rwanda muri 1994.
iriya jenoside rero imaze gukorwa, hari impunzi zahugiye muri Kongo, ubutegetsi buje bushaka kuzikurikirayo kuko bwabonaga mu gihe zikiriyo umutekano cyangwa ubutegetsi bwabo budafashe. Mw'ibyo rero ikibazo cyajemo nuko bageze muri Kongo basanga hari ubundi bukungu, ahubwo byo gukurikirana n'ibyari byabajyanye bigira guhiga ubwo bukungu, barabyibagirwa. Na n'ubu rero nibyo bari bagikurikiye bavuga ko bashaka ngo abo bantu basize bakoze jenoside kandi abenshi barapfuye. Ibyo rero nibyo byari no mu kiganiro twari twateguye none nshatse kuvuga ko iyo ntambara yo kurwanira ubukungu bwa Kongo, ndetse sinzi icyo yari izina abanyekongo niba ari ngo Genocost nibo jenoside yabo niko bayise, ariko bavuga ko ari jenoside yakozwe hakurikijwe gushaka amabuye y'agaciro. Ibyo rero bituma abantu ayo mabuye y'agaciro bayacukura bagombye kwica abandi bantu. Nicyo kintu kibi. Amabuye ashobora acurugwa n'abantu kandi bakayumvikanaho, uyacukuye akayagurira undi akamuhemba igiciro cyiza gikwiranye nayo, nawe akajya kuyacuruza ahandi bamuha igiciro ashaka. Ibyo rero ntabwo abantu bakwiye kubipfa, bakwiye nyine kubira. Nabo abategetsi burya nabo nyine barashukwa, hari ubona bamuha amashyi bati nuko wibye undi, uzi cyane cyane ko wari ugiye bigeze kuvuga ngo umugabo niwe urya ibye akarya n'iby'abandi. Iyo rero kugize iyo ngeso birakogama. Umugabo ujya kurya iby'abandi aba yatangiye kubimwa, ariko kubihinduramo ngo umugabo n'urya ibyo akarya n'iby'abandi, urumva ko biba bitagifite injyana. Kuba rero Tshisekedi yaragezeho akikubita agashyi nawe akareba ati iki gihugu cyacu turebe uko amahanga yakimenya, twumvikane, ibyo dufite ibyo abandi baza kuducuza babyita ibyabo, reka tubirate tubabwire ko ari twe bene byo. Icyo rero yaragikoze, ndakeka ari nacyo cyatumye n'abaturage bamwe bavuga bati dufite umuntu uvuga ko ibintu ari ibyacu. Nabundi ukimuvugaho reka gatoya twumve iyi disikuru ye ku bijyanye na sécurité, noneho ubijyanire rimwe. Le 3 mai 2021, face aux menaces graves pesant sur l'intégrité de notre territoire et à l'insécurité récurrente vécue par nos populations de l'Est du pays depuis 3 décennies, je proclamais l'état de siège dans les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu. En effet, conformément à mes prérogatives consacrées par les articles 69, 85, 144 et 145 de la Constitution, je recourais à ce dispositif exceptionnel de gouvernance afin de répondre de la manière la plus appropriée et la plus adaptée à cette situation, en ce particulièrement dans la nature des actions à entreprendre dans ces zones opérationnelles où les ennemis de la paix devaient de toute urgence être affrontés et l'autorité de l'État restaurée. À situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Il demeurait limpide que la mise en œuvre de ce dispositif s'accompagnerait d'un régime restrictif
des libertés publiques, non sans incidence sur le mode de vie habituel de nos populations, immédiatement sensibilisées à consentir à d'importants sacrifices en guise de soutien patriotique à cette lutte pour la survie de notre nation. C'est pourquoi, 2 années et 4 mois après l'entrée en vigueur de ce régime d'exception aux conséquences tout aussi exceptionnelles sur le quotidien des populations sur terrain, et à la suite de plusieurs rencontres avec des sénateurs, les députés nationaux et les députés issus des 2 provinces, ainsi que des rapports de mission d'évaluation effectués par le Premier ministre, j'apercevais clairement le besoin d'une réflexion approfondie impliquant tous les acteurs concernés sur la question en vue d'obtenir les recommandations les mieux indiquées au sujet de la situation juridico-politique rencontrée dans ces 2 provinces. Cette réflexion devait toutefois avoir lieu tout en veillant à préserver les avancées significatives socio-économiques, politiques et sécuritaires acquises par la gouvernance militaire de l'état de siège. Face à la prolongation de cette situation exceptionnelle et soucieux de prendre en compte les aspirations profondes du plus grand nombre de forces vives de la partie est de notre pays, j'ai donc instruit le Premier ministre d'organiser et de convoquer une table ronde politique sur l'évaluation de l'état de siège dans les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu, organisée du 14 au 16 août 2023 à Kinshasa. Cette table ronde que j'ai voulu inclusive a connu de la participation des élus nationaux et provinciaux issus des provinces concernées, des délégués des institutions nationales, la participation active des forces vives d'autres provinces de la République, ce qui témoigne de l'élan de la solidarité affichée par les Congolaises et Congolais de tous bords derrière cette cause nationale. Mes très chers compatriotes, mus d'un sens élevé de patriotisme et de responsabilité, les différents participants ont travaillé d'arrache-pied durant les 3 journées allouées à cette table ronde pour proposer une option concertée en vue de pacifier définitivement les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu, et ce, au regard de l'évolution du contexte sécuritaire, politique, économique et social. C'est ici le lieu de saluer l'engagement et le dévouement de tous les participants qui ont abattu un travail de qualité pour la cause nationale afin que les conclusions permettent aux institutions de donner une orientation nouvelle à cette mesure exceptionnelle. Mes très chers compatriotes, en ma qualité de garant du fonctionnement régulier des institutions de la République et de la continuité de l'État, j'ai examiné en toute responsabilité l'ensemble des recommandations formulées dans les 3 commissions de la table ronde. Après avoir échangé avec les responsables des institutions de l'État et entendu le Conseil supérieur de la Défense, j'ai pris la ferme résolution de conduire, sans atermoiement funeste, mais sans précipitation inconsidérée non plus, les populations des provinces de l'Ituri et du Nord Kivu vers un allègement progressif et graduel du régime de restriction de l'état de siège avec les meilleures garanties de poursuite du maintien d'une pression maximale sur les ennemis de la paix. C'est pourquoi, prenant la juste mesure de l'impérieuse nécessité d'un retour sécurisé de nos populations à une vie civile et citoyenne normale d'une part, et des avancées enregistrées au cours de la gouvernance sous l'état de siège d'autre part, notamment l'amélioration de la situation sécuritaire dans certaines zones des 2 provinces concernées, j'ai opté en toute responsabilité pour la mise en œuvre d'un dispositif transitoire graduel au terme duquel cette situation exceptionnelle devra connaître sa fin. S'inspirant des tendances dégagées des travaux de la table ronde, ce dispositif transitoire consistera au rétablissement de l'autorité civile dans les entités territoriales décentralisées et déconcentrées qui sont déjà sécurisées et sous contrôle des forces armées de la République démocratique du Congo. Ce qui implique la levée des restrictions des libertés constitutionnelles de tous les citoyens et plus particulièrement la libre circulation des personnes et de leurs biens en mettant fin au couvre-feu,
la liberté d'association, de manifestation pacifique et de réunion dans le strict respect des conditions légales. Ceci est d'autant plus important que les différents acteurs engagés au processus électoral ont droit à y participer pleinement et sans entrave aucune. Dans le même ordre d'idées, j'engage le gouvernement central à régler sans délai les arriérés d'émoluments des animateurs des institutions provinciales mises en veilleuse par l'état de siège, tel que cela leur est garanti par l'ordonnance numéro 21/016 du 3 mai 2021. tuhagarikira aha iri jambo rye kwari ukugira ngo wari ukimuvugaho ukivuga uburyo tukivuga nari nakubajije ikibazo cy'uko abaturage nabo ubwabo bagira uburenganzira ari uburenganzira bwabo kugira umuyobozi ubahuriza hamwe nawe arabyivugiye ati nka garant de la nation nararebye nsanga igihugu akarere turiya turere tudafite umutekano dushyira mu bihe bidasanzwe tuyoborwa n'abasirikare ariko ashyizeho amakomisiyo mfashijwemo na sena n'inteko y'abadepite uburyo bwo kugenda twiga uburyo biriya byakoroshywa ibyo imikwabo yakoroshywa gutyo gutyo ariko akazabikora akazavanaho ibyo burundu ari uko uturere twose twagize sekirite bikaba binumvikana rero ko wenda ari iriya ntambara yavugaga ati nyine yanabivuze ati igihugu iyo kiri mu bihe bidasanzwe n'ubundi hafatwa imyanzuro idasanzwe none rero nibyo twarimo tubona mu kanya abaturage bari batabonaga ibitoki batabonaga ibijumba mu isoko twabibonye byagarutsemo muri kariya karere kose ka Masisi ibi ndabivugira yuko n'iriya videwo ye nyizanye kwerekana yuko ntabwo yikomanga mu gituza ni poze aranavuga ko atari ibyemezo bye wenyine ko abifata yafatanije n'abandi iyi ntabwo ubona ko kugira ngo Kongo izongere isubire inyuma nk'uko wari ubigezeho atari ibya vuba Bwana Rutihunza. murakoze ku byerekeranye na perezida Tshisekedi yashyizeho iriya leta d'urgence nk'uko amategeko abimuhera ububasha kugira ngo ashyireho ibihe bidasanzwe mwa turiya turere twarimo umutekano muke kuba yashyiraho rero biriya bihe bidasanzwe n'amategeko adasanzwe icyo byakoze byaniza abaturage cyane bibima kwishyira kwizana bibima kudacibwa imanza uko bikwiye bizana ibibi byinshi ariko uko nabonye abanyekongo bavuga etat d'urgence ntabwo yazanye byinshi uretse ko muri bilan perezida Tshisekedi yavugaga gusa ko mu mutekano na Kongo umutungo wa Kongo wasahurwaga niwo wagabanutse ariko ngeze ko muri icyo gihe ndetse n'amatagisi ariyo mu isoko ariyo mu mahanda hariya hose M23 niyo yakaga ayo matagisi n'ibindi byose mu by'ukuri rero nubwo abikuyeho kubera ko abaturage byakomeje kubazonga kandi barabisabye no mu nama yakoze nyinshi zo kugira ngo bakore evaluation y'iriya etat d'urgence abaturage benshi n'abakomezaga kubyiyama we bakibaza impamvu atinda kubikuraho ibyo ari byo byose amahirwe yose ni uko agezeho akabona ko yibeshye akaba abikuyeho kuko biriya bihe bibi yabonye ko nta mutekano byazanye. Pardon?
yarabyoroheje ntabwo arabikuraho byose nashaka bikureho kuko si ibyo nyine byabujije umutekano kuza ahubwo iriya etat d'urgence mu gihe cyayo nyine abaturage benshi nibo bahunze igihe ibipande binini biriya M23 yabagamo bibayemo mu gihe cyose yari ihari ibyo rero byo gukandamiza abaturage ubundi etat d'urgence ni ikintu ushobora gushyiraho icyumweru kimwe tuto plus ukagikuraho ariko iyo bimaze imyaka abaturage bafungiranye bataha ku masaha batashakira gutaha abagiye guhaha bagataha bakarara mu nzira badashoboye kugera iwabo kubera ibyo bihe bidasanzwe kubimaze imyaka 2 biba bikabye yego barababaye abaturage ariko bishobora kuba ari na mu bimufashije gushobora iriya ntambara bwana Rutihunza ntabwo arayishobora kuko n'ubundi si y'u Rwanda abazarendo nibo barwana ndetse bataka batese abasirikari ko bari abasirikari ba Kisekedi ko yavuze ko yanabongereye n'ubu baracyabaza bata abasirikari bari icyo kibazo abaturage baracyakibaza ntabwo rero kereka niba wowe ari amakuru wamenye hari ikiganiro numvise mu gitondo nakurikiye cy'umunyamurenge yari kuri East Africa Daily ya Jean Paul Turashimiye we yavugaga ati rwose hariya ho nimwirirwe mugira n'ibyo mubaza ati ni ingabo nyine za Kongo zirimo zirwana n'ingabo z'u Rwanda uko byakwitwa kose gusa hari amayeri Kisekedi agomba kuba hari umuntu wamugiriye inama ikomeye cyane biriya bita cessez-le-feu ari nayo mpamvu ubu ingabo za ziriya zo muri Africa East African Community Regional Forces ku buryo byababereye n'abihurizo rikomeye kuko ntabwo bari abazarenda ari baba Robert bari basanzwe ahubwo kandi bagenda biyongera ngo uko bukeye n'amayeri ni strategy za Tshisekedi kugira ngo ataregwa ko yashoye imirwano kandi yaravuze ko harafashwe icyemezo cyo guhagarika imirwano bya bindi wavuzeho bya cessez-le-feu ubu rero umusesenguzi aravuga ati no nimwirirwe munabitegereza ahubwo ni kuriya nyine ni ingamba nshya bafashe zo kurwana wazarendo barahari nyine ariko bariya ni abasirikare barimo kurwana iriya ntambara kuko ubundi se ntibari bahari ni iryo zina biswe ariko bari gukoresha ahubwo abantu bigishijwe neza cyane kurwana gerira ku buryo barushije amayeri bariya ba M23 bafashwa n'u Rwanda bwana Rutihunza erega ibyo ngibyo by'amayeri y'intambara yagize ni byiza ariko icyo nge nakubwiye ni uko hari abafashe baravuga bati noneho abasirikare nibaza cyangwa abapolisi niwe ubategeka kukibabura noneho nge nkaba mvuga niba afite ayo mayeri ntabwo ari ngombwa ngo ajye kujya kwihishahisha mu gihugu cye n'abasirikari be n'abazane abambike abaha izo ntwaro bagende bajya kubura igihugu cyabo atagombye kugenda yihishahisha ndetse n'abariya abantu avuga ngo yatumiye baze kumufasha kugarura umutekano niba nk'uko abantu bavuga ko abanyekongo benshi bavuga ko ahubwo ari bo batuma ikibazo gisubira inyuma cy'umutekano ndetse ngo bajya gufatanya na M23 abandi sinzi nabo nabonye noneho bafashe kubera ko ngo bafata abakobwa ku ngufu ibyo byose nka perezida niba ukwiye kubihagarika akavuga ati abo bantu nibagende
umusada baduhaye urahagije noneho turi kwirwanaho ariko rero we ntagaragare igihugu cye kibe normal nk'uko ibindi bihugu byose ari normal aho ubundi ibyo akora nyine wari intambwe yateye navuze yerekeranye n'uko yagiye agaragara uko avuga ati njyewe sinzashyikirana na bariya bantu yabisubiyemo n'ejo bundi imbere y'inteko y'umuryango w'abibumbye arabivuga ku mugaragaro ukiza atohereje umuntu wagenda iyo ngo agenda avuga buhoro cyane ati ntabwo tuzajyayo yaragiye ati ntabyo yabivuze ku mugaragaro abantu noneho n'ubundi niba ari imfizi ashaka nafate abasirikari abamabendera y'igihugu bagende barinde umupaka wabo wose igihugu kireke kongera kuvogerwa kimwe n'imijyi yabo yose noneho abanyekongo bose uwashaka gutera Kongo asubiza Meru mwiza avuga ati yari ahantu sinyagiye nawe ubundi niba akomeza gukoresha abazarendo uvuga ko ari abamayimayi abandi bari ibiki urumva no kuba isura itari na nziza iryo zina ry'abazarendo iyo uyizanyemo ngo ni abamayimayi ba kibakenaki usanga risa naho ribanduza cyerukopana ibyo rero ibyo twari dukwiye kwerekana ni uko yabyukije ziriya ngabo noneho agahamagara uriya Guteresi akamubwira ati ngaho usubira muri bya bintu bavuga